Shalom, shalom. Ndabasuhuje mwese mu izina ry'Umwami Yesu Kristo aho muherereye hose. Ubuntu n'amahoro bya Yesu bigwire kuri mwebwe. Mbaragaze zikorere cyane muri mwebwe, mutsinde muri byose, mu ngingo zanyu n'imibiri yanyu. Hake mu muriro w'ubuzima n'ubugingo buhoraho. Ngo bwice ikintu cyose kidaturuka ku Mana. Ngo mube bazima. Mungingo zanyu na ndagusengeye ngo ibyo bibukuri urwaye munda urwaye umutwe urwaye imitsi urwaye impande zose ndatura ngo ubuzima bw'Imana buhindure ubusa ubwo buzima budaturuka ku Mana ikintu cyose kiza kukwica cyicwe n'ubuzima bw'Imana ngubeho mu buzima bwuzuye wahawe muri Kristo Yesu mu izina rya Yesu icyo kirakoze. Glory, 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 glory. Dushimye Imana Data wa twese wahisemo kutubona micumbi. Ntiyadukiza ngo aducungure cyangwa tubabarire gusa ngo tugende. Ahubwo tugahinduka insengero n'inzu zayo. Ahikorera igende rivugira ibana natwe iteka ryose. Rusengero tubona mu isezerano rya kera. Intego nyamukuru si ukujya mu nsengero, intego nyamukuru ni ukumva icyo urusengero ari cyo. Intego nyamukuru ni ukumva icyo urusengero ari cyo, ahantu Imana iba. Noneho mu buryo buhanitse kuvumbura ko wowe ubwawe uri urusengero rw'Imana ikoreramo, igenderamo, ivugiramo, ituramo. Simvuze ibi ngo byitwaze, bikureho guterana kwera kuko iki nacyo ni ikingenzi. Ariko ndagira ngo kibe igifatika kuri wowe n'ukuri usobanukiwe yuko niyo usohotse uvuye mu rusengero uri urusengero ruzima rugenda rw'Imana aho ugenda hose ubuzima bw'Imana baho kugenda kubw'ibyo kimwe mu by'urusengero rwakoraga rwezaga ibijemo byose wowe wezaho winjiye hose urabona impamvu dakwiye kugira ubwoba inzu yose uzinjiramo ahantu hose uzakandagira hazezwa nuko hageze impamvu hezwa nuko hageze kandagira ngo ubyimenyeho wiboke kubyimenyaho nibwo imbaraga zabyo zikora ntizikora kubera ko bivuzwe gutya bikora kubera kutangiye kubyemera mu mutima wawe nukandagira ahantu umenye ngo Imana irahakandagiye muri wowe kubwibyo niyo baba bavuga ko handuye nawe uhagera hari ibihari byagufata wowe ibyo ntibikureba. Abantu benshi batinya ngo ibyo basimbutse, ibyo barenga, ibyo babaroga, ibyo babatega. Ndagira ngo wumve ko ntabwo wakuraho imirimo ya kamere wowe nguze ngo uvuze ngo imirimo ya kamere nyikuyeho. Imirimo ya kamere izakorera mu bantu kugeza igihe bazamenya ukuri. Mwe mu mirimo ya kamere ni ukuroga n'ibindi nk'ibyo. Ariko ibyo ngibyo si cyo kibazo. Uburyo bwonyine biba ikibazo ni igihe nk'abera n'abizera babitinya. Aho kugira ngo basobanukirwe ko ibyo ntacyo bivuze igihumbi ku ijana kubera ko bigira icyo bibwira one abatazi abaswa batamenya abanyabwoba n'abandi bose bari muri icyo gice kumbe nabicyo bazira n'ukubura makuru kuramutse uhawe amakuru y'ukuri yuko isumba byose yakugize icumbi ngaho mbwira Imana ihanganye nande mu byukuri. Inamakosa guhanganisha Imana n'icyo ari cyo cyose. Imana niyangana n'ibiremwa byayo. Ahubwo ukumva ko ibyo ari wo mugisha ukomeye cyane n'ubutware wahawe. Ushingiye ku isano mufitanye aho wanditse umwana kandi Data akagutura wowe nawe mukabumwe. Ibyo bivuze ngo aho ukandagiye hose hahinduka ahera. Uzi icyo bivuze?
nunakandagira ku byanduye bizahinduka ibyera kuko bikandagiye. Ese si byo Yesu yavugaga ngo nimurye cyo murya cyica ntacyo kizabatwara? Ngo kuko ni iki, dore ndi kumwe namwe, si dore ndi kumwe namwe uyu munsi ari hehe muri twebwe? My niki kikwemeza mu mutima wawe? Wemezwa n'iki? Yesu aje nibwo twabonye ubugingo. Yesu aje nibwo twabonye ubwoko bw'ubuzima butsinda ubupfumu n'ubukorikori, indwara n'ubukonikoni, indwara, ibyago bitandukanye, ibibazo bitandukanye bitsindwa gusa no kumenya ukuri kw'icyo twahawe muri Kristo Yesu. Ndabizi Yesu aravugwa, ariko ntavugwa mu buryo bwuzuye, bisa nk'aho aciriritse. Iyo benshi bamuvuga basa nk'aho bamujugunyiyo ariyo mu ijuru umunsi umwe azagaruka. Kuri bo ntabwo ari muri bo, nta nubwo ari preza, ntabwo ahari aka kanya hamwe nabo. Ndagufungura amaso ngo umenye ko Kristo ari muri wowe, ari kumwe nawe, ubwiza bwe muragenda, ntabwo atuye kure yawe. Iyo ibi bikwemeje mu mutima wawe, bihinduka igikorwa kandi gifatika, birakubaka, biragufasha. Ntutinye, uryame usinzire, wizigure kuko Uwiteka aguha kuba amahoro. Look, iyi si niba uramutse ugendeye mu bwoba udafite amakuru y'icyo wagizwe n'icyo ufite n'aho uri muri rusange, ntacyo uzayifasha uretse kuba victim inzirakarengane y'ibintu n'ibindi. Ariko yadushyize ahantu aho ibirenge byacu bikomera, aho ibirenge byacu bikomezwa. Yadushyize ku musozi aho duhinduka umucyo n'umuriro. Nta kintu na kimwe gikwiye kugutera ubwoba. Aho ugana ni heza, ahazaza hawe haratangaje. Ibyo aba ari byo wemezwa nabyo. Uko niko kuri kubwo ubuzima bwawe. Yesu aje, ibintu byose byarahindutse. Mu Baheburayi igice cya kabiri, tekereza ku murongo wa 12 avuga ngo nzabwira bene data. Nasobanuye uburyo iki ari ikintu gihambaye kuba avuga ngo nzabwira bene data. Yesu Kristo umwami w'ijuru n'isi uyu munsi wa none aravuga ngo uri mwene data. Niba icyo ntacyo kikubwiye, ubu ni kwibaza igifite icyo cyakubwira. Ndi kwibaza igifite icyo kizakubwira. Niba kuba Yesu akwituri mwene data bishatse kuvuga iki? Icya mbere, umwana bivuze undi data arimo wese. Iyo akubwiye ngo uri mwene data ashatse kuvuga ngo nawe data kurimo wese. Data ni iki? Ni urukundo. Data ni iki? Ni imbaraga zose. Data ni iki? Ubwenge bwose. Data ni iki? Ni ukubaho k'ubumana, n'ubumana bwose. Data ni iki? Ahari ni ijuru ryose. Oh my God. Nguri mwene data. Ese ngo nzabwira bene data izina ryawe. Nzabajura mu yandi magambo. Kuri data nabo bakaba abana bawe. Icyo urakizi. Iki wari wacyumva? Okay, uvanye uko cyumva wari wakiyumvisha. Wari wakiyumvisha, wari wafata umwanya ngo ciyumvishe. Cyari cyagucengera. Nzabwira bene data. Tuzira kuba tutaremezwa mu mitima yacu ibyo twizera bucece bidahura n'ukuri kw'icyo turi cyo muri Kristo Yesu. Nicyo uri cyo muri Kristo Yesu, kino urugero turakibwiwe ngo wowe na Kristo murumwe. Si ibyanditswe byinshi birabitwereka, nacyo gituma kenshi iyo twe turi gusobanura uku kuri tuba turi kugukuri kuri actual kw'igihurimo post resurrection period of time, nyuma y'umuzuko. Turi kuguhishurira ibyuri byo icyo uri cyo uyu munsi nyuma y'umusaraba. Nyuma y'umusaraba wahindutse cyo wahindutse umwana. Ariko nacyo hano Yesu ari kuvuga ngo nzabwira bene data, kandi gushaka kwerekana urupfu Yesu yapfuye. Tekereza urupfu yapfuye rumuhesha kutubwira ngo nzabwira bene data. Mwumve imbaraga z'uru rupfu. Urupfu rwe yapfuye azi ibyo yahitanye. Yahitanye igituma utaba umwana, yahitanye igituma uba umuntu usanzwe, yahitanye icyakwicaga, yahitanye icyagutandukanyaga n'Imana. Ubundi ni cy'umujinya w'Imana ukora. Umujinya w'Imana ntabwo uri ku bantu bayo, uri ku banzi b'Imana. Muzi abanzi b'Imana uteza ko ari abantu? No. Urugero biratubwira ngo umwanzi uzaheruka gukurwaho ni urupfu. Ushobora kumva kategori y'abanzi b'Imana. Abanzi b'Imana ni urupfu, indwara, n'icyaha, n'ikibi cyose gishaka gutandukanya umuntu n'Imana. Umuntu si we mwanzi w'Imana, ahubwo ibyo bimutandukanya n'Imana nibyo banzi b'Imana. Ibyo rero nibyo yasutseho passion,
umujinya icyo yita umujinya wayo narubwo ari umujinya nk'uw'abantu uko ikibazo iyo abantu bari kumva ngo umujinya w'Imana ahita avuga ngo tukizwe umujinya w'Imana no we ahubwo icyo ashaka kwerekana ku iryo jambo ni orgei orgei bigasobanura the explosion of passion passion ni urukundo rusa n'urusandaye ni ifuhe aha kanzane icyo iryo ni ifuhe rikomeye data gufitiye rituma akukora igishoboka cyose ngo agucungure ngo akurokora kugiruwe agutandukanye n'ikintu cyose gishaka kukurimbura iryo fuhe riri ku kintu cyose gishaka kugutandukanya na data nicyo cyitwa umujinya w'Imana nagari umujinya wa undi umujinya ufite abantu kuko Imana nagireba nk'abantu mwereke urugero rukwereka ko Imana abantu atari abanzi bayo Yesu yari arimo abambwa yicwa ku musaraba Kristo Yesu niwe shusho y'Imana itagaragara agiye kuvuga muri make Imana igiye kuvugira mu kanwa ke arangije arabareba aravuga ngo bababarire ko batazi icyo bakora ubundi yakarebye akavuga mwabanzi b'Imana mwe nibindi nkibyo kuko hari benshi bagiye bakoresha ayo magambo kubera urwego rw'ihishurirwa bari bafite Yesu waravuga siko bimeze uziko yaravuze ngo mukunde abanzi banyu abo mwita abanzi banyu mubakunde urumva ntabwo yatubwira gukora ibintu wadakora kuko kuri we nta mwanzi uhari in fact yarebye abarwa abakoresha bikoro abagizi bana babagome bose aravuga ngo umuganga ntaza naga bazima ari bo bakeneye umuganga keretse abarwayi arimo avuga ngo iyo mbarebye mbabona nk'abarwayi n'abantu barwaye nyine ntago ndi kuvuga ko bameze neza ndi kuvuga ko barwaye ariko icyo bakeneye si ukubica no kubacira yiteka n'ukubavura yesi ahubundi niho bitandukanye n'ukubavura so benshi muri twe tuba twumva babica ariko niba babisha nawe hari uwavuga ati mubo nshaka ko bapfa nawe genda so ninde wasigara ariko mu buntu bwe n'imbabazi ze aratwitegereza akabona no turabo kubaho ahubwo icyo cyashaka kudutandukanya na ubujiji kutamenya kuba twibeshye kuko cyane ko umuntu abo munyabyaha naga ariwe wabiteye byatewe n'umuntu umwe simana God understands. Imana ifite imyumvire ihanitse kurusha iyo twikiba iyo dufite kwikibazo nuko dutwerera imyumvire yacu migufi tukayishyira ku Mana tukibwira ko ni Imana ariko ibibona ariko reba Yesu aravuga ngo nzabwira bene data uziko aravuze ngo sinakorwa isoni zo kubita bene data kubera iki kuko uyu urebye ushobora kuvuga ngo ariko koko ubundi mwene data wa Yesu unkurikije ukomeze unyitegereje kwa nibyo ngora nuko ndi well ibyo ukora n'ukuri nuko utaramenya kuri mwene data wa Yesu umunsi wabimenye uzabatuka arega nagari ubumenyi bwo kumenya mu mutwe n'ubumenyi bucungura n'ubumenyi bukiza iyo ubimenye ubibwirwa n'iki no guhinduka yaravuze muzamenya ukuri gukora iki kubabatura so ikimenyezo cy'uko namenya ukuri nuko batuka kwanjye so namakuru akiza namakuru abohora yesi namakuru bamenyeshe n'imboyeko zibohora so namakuru acungura namakuru ahindura ikibazo rero cyawe si uko ukomeza kugundira no kwita icyo utari cyo ahubwo imeranya nawe kuko akubona ari kuri ubundi uko kuri yo gufasha gutyo gucungura gukiza kuvura icyo cyorezo cyo cyo cyose waba ufite muri wowe nzabwira bene data izina ryawe nkuririmbira ishimwe hagati y'iterane nzabwira bene data iki izina ryawe so Yesu ari kwita mwene data uziko ibyo biguhesha umugisha hejuru y'ibintu byose ubundi iki cyakabaye urufatiro ruvuga ngo ntidutekereza ko turi abakene duheraho nago ndi kuvuga ngo ibyo utunze n'ibyo udatunze si icyo ndi kuvuga kuko ibyo utunze n'ibyo udatunze byo ntaho bihuriye si ibyo bintu biraciritse ku rwego rukomeye cyane ikibazo nuko abantu bose ariho barebera ndi kuvuga ngo uratunze birenze ibyo ufite n'ibyo udafite in fact nacyo udafite n'ubyitegereza banza utunge mu butunzi bwawe bwo mu mutima uzatangazwa cyane nuko iby'inyuma biciriritse bizaza bigusanga siko handitse ngo ibindi byose muzabyongerera hari ukuri umenya ibindi byose bikaza bikwirukaho ubu niko kuri kandi nibisigare bikubereye ikigirwamana
ahubwo ukabitwara. Imana ishimwe. Shalom, shalom. Uje nibwo twabonye ubuzima bwinshi kandi busaga. Uje nibwo twabonye ubuzima.